Byata, ariko ubona ndamutse ngize Imana wenda nkabona nk'ahantu wenda baturangira buriya. Wahora ariko igitekerezo cy'ubwenge ntabwo mfite, man. Ako se wenzere kwica gutyo wicaye nk'umuntu uzi? Reka nkubwire ukureba waragiye uriza ibintu umeze nk'akantuze ko muntu uzi inzira kuje kuje ku igitekerezo. Ego, uwo ni idage, man. Wowe se utari idage, wowe wivuga ushingiye utenga kamanayi, uraho uricaye nta gitekerezo kintu kigiye Igitekerezo kukwica. kizima ahubwo mwatera. Ngaho se vuga ikintu basi umubyibuho umuntu arebe ukuntu Igice yanabikora. cyari haruguru abana hari umuntu abashimutse cyangwa n'utwite mwabiswerana. Kuko se rufite rurimo, mwana. Ni umukire, man, parade nye, man, wowe uramuzi. Eh, ariko umuntu uzi ko ushobora gusanga ari wa mukire wa hano kunuze. Cyahaze fege, man. Eh, kiriya gitipe rero najyaga nakibishaho ganca kera nk'abana, mwana. Kimwe. Afite urwana urwana rwiga rwigwa hariya. Akajya kuvuga Ikinyarwanda, urwana kwanda, ariko gafite umwana wa mbesire. Man, ntabwo nzi ushyira yawe niyo man. Si ubundi uruhaye umwana wowe? Reka nkubwire, Ni urukumva. muri cyuma wowe mpamvu usa nk'ingegera ndagara. Witana ahubwo, mwana, reka nkubwire, urukumva ukuntu gahunda imeze nuku nguku. Wowe turangiye ahubwo, mwana, reka nkubwire, urukumva. Wowe rero uko nkwereka wowe tugira Bamushyizemo ko gusemerera urwana ngo Mwari ahubwo karacyari mwana, ngo reka duhaguruke mbabwire, kumva. Sasa rero mbabwire, ikizu kiramutse kibaye ari kizima, urikumva, nazakugurira akantu wakira wowe gufata ahantu, urikumva. None dore ukuntu bimeze ni gutya. Wowe ako mwana wowe, icyo gitekerezo wagiye niba ari kizima, urikumva, ntarebe mwana we kuranga. None dore ukuntu Narabanje bimeze. ndakineka. Wowe genda Wakira. ujye, wowe ikintu ugiye kukubwira, urikumva, wowe tugiye kugenda tujye kuneka aba batipe, urikumva, nawe ubyumve, mwana, sibyo? Tubona tujye kubaneka. Wenda bizirikama nanjye, man, wabona ugiye kuzana bwa bugogi bwawe bwo kwizana ibibaba, man. Umva, man, sumva ukuntu uri kunsereza ukuntu uretse nawe ndetse ndaza kukwereka hariya hirya iminota 2. Ubwenge bwawe buri hasi nka simu ya TV kugira ngo dore igikaranda wowe, man. Mwana, utavuga ngo muceceka, ngo muri mwe simba mvuga, wagira ngo bufite ubwenge, wagira ngo mo hagati harimo amazi. Man, Babylon n'uza. Wajya ceceka se, gabanya amagambo, nta soni. Ah, riba ariko. Reka mbabwire, none dore ukuntu imeze nuku nguku, urikumva. Wowe dore ukuntu uca hano, urikumva, ugende kuri uwo mutipe, urikumva, nawe ducane hano tujye gushaka, tujye kureba mu mufuka, tuze tukamushyira ubwo dusanga abana b'abatipe, urikumva. Mbese twagiye. Ese mwana, biriya bipeti buriya ntabwo ari iby'amazi? Wa mufuka wawuzanye? Baranibo. Niwo, man, dore na cya gipeti, man, gikunda gukina umupira, kiriya cyambaye agakabutura k'icyatsi. Ubu sasa kiriya niba ari icyo, urikumva, reka tubikore nk'akazi. Ako mwana rero reka mbabwire, ukumva, iki cyana dushobora gusanga na sari kamara. Reba ukuntu kiba cyambaye. Ubundi ubu mwana, ubu gahunda ufite we ni nzima, mwana. Wagira ngo gitora ibirayi mu modoka, man. Ariko reka nkubwire, abatoya bahita bitora nawe mbese uraturangiye uno mupira dusanze nta kintu usibye kugutereka agakomoka kaguta mu, urukumva, nahita. Ndabyizeye, man, usibye n'ibyo wowe wanetse nabi, man. Ninde uguhamagara, man? Reka twumve, reka twumve. Allo? Nimwe mwanshimutiye umwana ra? Ubwo si ibintu nyite umwana, ni twebwe, ariko ni twebwe nyine. Hari umwana wa kabiri mwari muri kumwe, niwe waje umbwira ko mwanshimutiye umwana. Ko yabikubwiye, naguhaye nimero. Numva. Nuko nahise mbakeka kuko ari mwebwe basambo tuzi. None sasa dukeka, umaze kudukekana, nimero zacu urazimenya. Tuba dufite abapampe ahantu hose, iyo tugize ikibazo bahita baturabura. Ahubwo muri ahagana he ngo muhabasanga? Aho tukubwiye, ikintu dushaka kugira ngo twumvikane ni uko ugomba kuduha 2 miliyoni. 2 miliyoni, kanze nzizane. Umusore nkubise umutwe, ngira ngo ukubise ukuri yawe we. Akumwana, reka tumubwize ukuri. Uyu musore abanza turangiye mu bapfumu. Ashaka ngo wagiye gupfuma, kuko iyo turangiye mu bapfumu ugiye gufasha gute kutuzana amapfumu? Iki cyane cyuranga ari cyo mu bapfumu. Se none kubwatsi ngo afite ubwenge nk'ubw'abakobanyi. Oya se mwana, reka nkubwize Izina ukuri, ry'Imana. ufite ubwenge wagira ngo ni amazi y'ikarisi umudamu henshi mu kinuza wambesiriwe. Si mwana, reka tuvugishe ukuri, ubu turangiye mu bapfumu umwana. Oya man, urebe ko rino ryajya man, papa. Kusiriwe boss. Ntangere mwihumure sha, ubu ngubu ntabwo muzi uwo ndiwe. Boss, naona kuri ntabwo rwose, kuko urabona kuko uwo muntu wapi ase boss, ni umusore waturangiye mu bapfumu, nako mu bantu b'abantu. Nyine yabaye man, kuri ni dage. Reka igihe aho ibyo bintu nabyo nigeze mvuga ahubwo man. Uri n'umuswera man, ibyo bintu bigeze mu uri Babylon ndagasa. Tuba man. Bivuze nabikubwiraga, afite ubwenge nk'ubw'abakobanyi. Aba nabivuga batangiye kwitana ngo ba mwana, ngo bafite ariya ngo ubwenge bwe n'ubw'abakobanyi. Nabivuga ubwonko bwanyu wagira ngo bakurupijemo amazi y'ikariso aha. Niko sha, muramu umwana wanjye cyangwa ntabwo mumumpa? Boss ugomba kumuguha. Noneho se umwana wawe twamukomye? Umwana wawe tumukwima, twara ibyawe da mwana. Umusore noneho iki cyo kigiye mwana, ako mwana, kuki watorangiye mu bapfumu mwana? Ntabwo igihe umwana njye man. Mwese muhaguruke nyuma y'uko umwana wa boss abuze. Ese boss, basi watubabarira, ni ukuri kwima. Ako boss, wajya ugira impuhwe koko, mubwire sibyo wimera aho, ndabibona ko ari ugiye, ariko basera ku N'uyu wanyoye. Uyu ni umwana niwe waturangiye mu bapfumu umwana. Iki ni igitsina gatwingi yegwe gwe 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 mana we, mbega uruki. Nangwa bagiye kubadiha, reka mbite. Muse ibyo ngiye kubakorera n'Imana ibizi. Uru ni urushi, ni inkuba cyane, ingiga y'igiti. Eh, nawe bajya gukubita man. Kuva navuka n'ubwa mbere mbonye umupfumu nk'uyu nguyu man.